Ubwo dutera igisakamigongo twabanje guhurira ku Gisanza, tubiga guhiga, tubiga guhamiriza mu ngamba, turosa ibirori twitegura kubirura. Twagera rwagati mu gitero cy'insoro tukagwana mu nka y'imbega urugamba, ihingwino umbwira igisingizo cyawe umukobwa mu ijwi rya munani utere ndakwikiriza. Ubundi umukobwa mwiza ni nk'igihugu cyigenga, uwo bakwiye indirimbo yagenwe bwite yo kumwubahiriza ku munsi abasirikare b'umubiri batoye umurongo, icyo gisabisha iteka ukagitera umusanga yaguha ikaze ukinjira uhamiriza. Ngaho simbwira femme d'Abilis umbogekere mbogore mico myiza ndabege yamaze nyuma yo gukongeza iki gisongo n'icyakugenda ubikuye umuriro ndangabusugire, maze kuva none hinejo hazaza iki gihugu ntikikongere kuzakonja ukundi kuko ubu kibonye umuvumbitsi ukwiye. Ngaho simbwira. Ase have wirenga hose kandi nta wundi mu bantu, uri inshuti nziza tutibuza byose, n'aha wangeze nimikura ndahirwa. Gute unsaba guha rugari indirimbo y'abandi nkatuza nka sheja yahindutse iyanjye, ubizi ko buri gihugu kigira imbyino yacyo, ko hari icyo bitwaye ihitwareka rwose, nkategereza iyanjye umunsi yavuye mu zindi, nkaba igihugu nk'ibindi nkigenga ndi kwibyina. Ariko ntusabe kuzatera imbyino yagenewe undi, n'urwo rukundo ndirimba ari narwo, ngo nuko njye nawe turi inshuti nyazo, unarebye duhora ari ubwe waduhuje. Umukobwa usa n'ibyuzuye ukuye mu buso ubwiza bwawe ukusuriye igihimbano hose, nkurebye igituza ndibwira ijwi ryawe ikiriza igisabisha iyi ntacyo uri bwice, iby'uko urukundo rutangana hombi nunabireba urasanga ari ntacyo, uretse ubundi kuba ntibanyurwa, ubundi nkurinze ayo mavunane, iyo nzira y'imishubi nkayikwambutsa ukikibaho ntera inyamanza iranyerera niyona, nawe ukahikiriza ka kajwi kawe urundi rukundo rusumba urwo ngurwo rukwereka byose byo ku mutagara w'ingoma, muri uru Rwanda rwose warukuraho ubundi cyontere kubitambe muba. Nibyo ndakumva ko ushotora iyo mirya, niko ubushake bunsaba kwigaragaza, nkumva nakakuretse ugacuranga nkayibyina, nkarekera kumva ijuru sinumva bicika. Ndagerageza kwikomeza nguze, ariko naregera inshuro yindi nibwa ko nyir'imbyino ari inshuti yanjye, byose mubanye ari ntacyo yanyenze. Nkumva ibyiyumviro bihindutse amazi, n'igihugu imbyino yacyo ikindi yacyo, ntashyana nko guhaka nihikanda ubishaka. Wihakana se kandi ubishaka, imfunda bitera ntiyakira rwose ririmba. Wowe sumba izo mpamvu ukunda ungomororere ninjire nshoziranyerera ntiyona nawe uti karibu umuhimbyi wa Kiganwa. Sumba iby'impamvu nabyavugwa heza arabikekana hanyuma se. None jye nawe tubitse iri banga ko imvura iguye arisubira uhari mpari kambere nkaza tugatara mu rundi rubanza ruciye kuki igikobwa. Oya wowe rero ibiyange urebe ko miyanga, wenda umbeshya gusa mbe mfite impamvu, nkwereke i Nyanza ko bogeje ntaje. Cyo tera iyo ntero urebe ko namba, undinde gufinina ngo mpfiremo mbyumva, ega nanjye uku ndeba narangiye kera, imbaraga zo nazo mpagaze ku bugenge, namukubita ari uko ko yankoraho ndatemba. Ariko kandi nanone ndatengurwa wese, ibi ni ibikitere. Erega se kenshi nikiriza igisabisho cy'undi mutara. Kuki ubundi udashaka ko gihinduka icyanjye byuzuye? Oya winsaba kubeshya mutima w'uruyeye ngo nemere kandi iby'indahiro baringa nawe ubireba umubana ari ntawe, ahubwo igikenewe ahari ndinda nkurinde. Ubu ntiwareka rwose ngo ducungire kuyu nshatse ngushaka nze twimare icyaka ukeye nkusezere njye kwicuza icyaha, ariko no ejo ukongera icyago n'icyambere ureba nkishaka igitambo. Inyamanza iranyerera niyo nawe nyange icyo ndebera ikintu gipfa. Oyarekera rwose ndagusabye garukiraho, kumamagara mu iryo jwi bikangura imyakura nkumva nakaruhutse nkubonye. Ubufindo bunkoraho nta n'ikiraba, burya buranzonga igafunguro ry'undi, umutima wanjye nkumva uragurumanye neza, nkumva nagahunze ariko kandi nkujyanye. Tata wa twese wo mu ijuru, ubundi nk'ibi bukanguye ni iki ko tujya guhura kuririmba bitari ipanze, njye ndumva nakonje imbeho nk'imwe yashira hose ikirunga. Oya kandi se ndawinyakuruzi nawe ubireba ko nuzuye urume ngo mbyine, ko nkushaka agasiga waririmba nkakumva tukamara n'ikirari nta shiti yindi, uko nteye inyamanza iranyerera ntiyona, nawe ukayikiriza utibonera abayishaka, iki gisabishega ni icyawe. Ubundi urarinda wicwa n'imbeho y'ikiyaga ndaha ikirunga wakurira ukoti nk'uyambaye ukwirirwa bitwaye ikihoho. Harya ngo hari umugore utarasaba ngo icyaha utari wowe. I'm not drunk, just tips of your melody. Ese ubundi nkubaze urumva wizeye? Nkuririmbisha urumva wizeye mu guhogoza? Ngushoze mu bitero by'imihamirizo uraza kunkorera mu nga turirimba inyikirizo cyangwa igitero kimwe wuguye agaco. Uwakugura ni uwagusaba gukomeza n'imisoko, ko mbizi irya ngoroje yawe yitera gakondo ari ukunyigima paka ari ntako ryo rindi. None ninkusaba kuzahiga abandi nkakwereka indengo ni ngaho basumba, urumva witeguye gusumba Mozart cyangwa urashaka hakunsiga nsamba? Iki? None se kandi iri ni ihiganwa, urasanga se ubundi iyi ni intambara. Ndaririmba aho nshoboye ahandi ubutaha nintasubira, kandi iyo naririmbye usohora iyo. Ubundi hari iminota ntarengwa yashyizweho ngo utayigeza bambwe buri muhanzi karirimba uko inganzo y'ingana. Gipfa ko ndi bugendere mu manota neza, ikindi ukitangira nuko irangira ndumva byo mbizi. Ibindi niba ushaka ko ivuga neza uzajya kuyunguruza amajwi mu zo nzobere nka Bobo Pro cyangwa Element Ella. Iki none urashaka ubwo kunsigana umuruho ngo nyinjira umwuka uhita uhanura usarare tutarajya no ku gitero cya gatatu nibura, ngo nkwereke ibanga utazabona ahandi, ugende wirahira ko wahuye n'umuntu, uve kubiyitirira ko ba nyir'imbyino kandi ijwi ari rimwe batera gakondo. Urashaka kunaha pepe ngo ugende naranyurwa nakunze uko ushoza, maze usigane amasinda akawugiye nkatabiye, nsigare niyumva ntera nkiyikiriza. Ngo usanze iyo ngoroje itazi na kode, dore imifasura si n'igituma umugabo agwa muri do, itazi gutegura umuhogo kuworoshya no kuwurinda gucika, ngo imenye guhindura ijwi yumva ukanze diyeze. Come on. Eke mbeswa umuroho ugiye gutenga tisi cyangwa ubundi gusubiramo imbyino y'undi ninde ukubwiye ko ari uguhiganwa na nyirayo. Maze rero ubushake ubu bwanashize, naho bwagaruka ubwo bushobozi ntabwo ubunararibonye usabajya umenya nabwo. Ndekura nisubiriye muri gakondo, ibyo kwirirwa mpogoza reka sinishoboreye, singiye kuzatabuka umuhogo ngo ndiho ndahiganwa. Hinga mbiswa nibambure ntahe, numva n'ubundi ngo buri mugabo agira umusaraba we, nzibamba mu wanjye ibingoruje ibyanjye mama we. Ntari mpiye ndagapfa. Kamobwe si ubundi wajyagayo.